niriwe ho neza cyangwa se mwaramutse bitewe naho muherereye nizere yuko mumeze neza kandi muri kugira ibihe byiza muri kumwe nanjye natashakiza uyu munsi rero ndashaka kugira ngo nsubize babasore cyangwa se wowe musore uhora wibaza uti kuki ntarambana n'abakobwa kuki nta mukobwa unkunda ngo agumane nanjye nk'uko mbyifuza mbe nk'abandi biterwa n'iki ushobora kuba wibaza iki kibazo ndashaka kugira ngo ngigusubize kuko hari ibintu byinshi buriya abakobwa bareba kubonyeho ibintu ngiye kubaganirizaho ku by'ukuri bituma urukundo rwabo ruhita ruzima ako kanya kabone nubwo wari wagerageje uko ushoboye kose ariko mu kuba bashishoje bagasanga ufite ibi bintu icumi ngiye kubereka mu by'ukuri umukobwa ntago abasha kurambana nawe wakwibaza rero ibyo bintu nibiye nibyo ngiye kukubwira hano birashoboka yuko ucecetse cyane uri wa muntu mu by'ukuri uri timi cyangwa se usa nkaho ugira amasoni soni iyo uri iruhande rw'umukobwa iki ni ikintu nakubwira yuko mu by'ukuri gituma umukobwa atakwiyumvamo cyangwa se yumva yuko mu by'ukuri nta energy afite zatuma mukomezanya bitewe n'uburyo ushobora kuba wigaragaza uri wa muntu utarebana mu maso uri wa muntu utavuga amagambo menshi niyo wandika ijambo rimwe bitavuze yuko udafite urukundo urarufite ijana ku ijana ariko ikibazo ni uko guceceka cyangwa se kutavuga ikiri ku mutima wawe ukaguma ubibika muri wowe uvuga uti ese ni imivuga arabifata gute uratinya kuvuga mbese ikintu gishobora kuba kiri muri wowe so iki rero ni ikintu nakubwira yuko mu gihe utavuze icyo kintu yuko mu by'ukuri umwishimiye kandi ubona yuko musa nkaho murimo muriyumvanamo ariko ukabifata yes icyo ni ikintu umukobwa abona mu by'ukuri agahita agendera kure yawe yes gira confidence rero mu byo ukora byose mu by'ukuri bizagufasha kugira ngo ugumane n'umukobwa hari amavideo menshi nganiraho ya confidence uburyo wakwitwararika imbere y'umukobwa niba ukeneye n'ayandi ungire aho hasi muri comment ijambo yego kugira ngo mbashe kubagezaho uburyo ushobora kwitwararika mu by'ukuri ikintu cya kabiri ahangaha nakubwira yuko gishobora gutuma umukobwa aguhungira kure cyane nuko birashoboka yuko urabizi kandi ijana ku ijana mu mutima wawe yuko uri kuganiriza uyu mukobwa ariko ufite undi ushobora kuba urimo uratereta kano kanya mu by'ukuri ugasa nkaho bafatanyije icyarimwe so bivuze yuko niba tuzi neza yuko hari undi muntu ushobora kuba ufite uganiriza cyangwa se twarabaririje tukamenya yuko hari amakuru yuko ufite uwundi muntu cyangwa se ushobora kuba ujya mu bandi utafite umuntu umwe ahubwo urafatanya hirya no hino aho ubonye umukobwa hose mu by'ukuri uba wumva yuko wahita umusimbukira mugakundana so iyo rero tubonye yuko ufite iyo ngeso cyangwa se ufite iyo myitwarire mu by'ukuri ntabwo tugumana nawe kuko ntabwo dukunda yuko tuvanywa cyangwa se ufata urukundo rwacu mu by'ukuri use nkaho uri kurukinisha yes so mu gihe rero tubonye yuko mu by'ukuri ufite abandi bakobwa cyangwa se umukobwa wundi ariko ukaba ushaka kugira ngo nanjye ninjire muri ako gatsiko yes umukobwa yabonye yuko witwararika muri ubwo buryo ahita agukatira ako kanya akava mu buzima bwawe ikindi kintu ahangaha ushobora kuba uzira cyangwa se ubona yuko nta mukobwa wihanganira kubana nawe nuko ushobora kuba wihuta cyane guhita ubwira umukobwa yuko umukunda kandi utari wamumenya iki ni ikintu nakubwira yuko gituma abasore benshi bahabwa indobo bitewe nuko wabonye umukobwa ntiwari wamumenya ntiwari wamusobanukirwa uhise umubwira yuko mu by'ukuri umukunda hadaciye kabiri umukobwa rero ikihita akiza mu mutwe we nuko ahita atekereza ati uyu musore nubwo bwose ambwiye yuko ankunda ni ukuvuga yuko abakobwa bose ahura nabo tujuru ku munsi wa gatatu cyangwa umunsi wa mbere ahita avuga iri jambo umukobwa rero ureba kure ufite gahunda ushaka kugira ngo akundane by'ukuri iyo wihuse umubwira winjira mu rukundo cyane wumva yuko mu by'ukuri wahise ufatisha ako kanya akabona witwararitse muri ubwo buryo ahita yanga yuko mukundana icyo nacyo ni ikintu ushobora kuba uzira mu by'ukuri ibintu ugomba gukosora ni ibi bintu byose ndi kuvuga kugira ngo bigufashe gutaha
uzafatisha umukobwa kandi bambane nawe mu byukuri kandi mwizere kuko nibyo wifuza kano kanya. Birashoboka yuko ugenzura cyane. Iyo umukobwa rero abona yuko umugenzura cyane muri buri kintu cyose, ha handi wicara ukavuga uti no gusohoka hanze ugomba kunsaba uruhusa cyangwa se guhamagara uyu muntu cyangwa se ziriya nshuti, ugomba kumenya buri kintu cyawe cyose. Iyo umukobwa abonye yuko wari wamugira umudamu, nta mpeta wari wamwambika, mbese muri makeya urashaka kugira ngo kano kanya niba murimo murakundana ubuzima bwe bwose buze mu kiganza cyawe. Yes, umukobwa rero yabonye yuko utangiye kwitwararika muri ubwo buryo, umugenzura muri buri kantu kose gashoboka, ako kanya akwereka yuko mu by'ukuri urukundo rwanyu ahantu na hamwe rushobora kugera. Ikindi kintu ahangaha ni uko iyo uvuga cyane umu ex wawe, iki ni ikintu nakubwira yuko gituma umukobwa muri kumwe nawe yiyumva nabi, kuko ntawakwishimira kuba ari mu rukundo kano kanya ngo atangire yumve utangiye kuzana ibintu bya kera. Birashoboka yuko wamuvuga neza. Iyo utangiye kumuvuga neza rero yuko wabanye neza nawe, umukobwa aho ngaho uburimo uramwica roho, kuko muri we yiyumvamo ati ese njyewe niki maze muri uyu mubano niba barimo barambwira ibyiza byaranze uriya mukobwa, ese njyewe ndi iki muri makeya? Ni ukuvuga yuko ntacyo ndi cyo imbere ye, ni ukuvuga yuko uriya mukobwa hari ibintu byinshi cyane yamushaga. So iyo utangiye rero kumuzana muri ubwo buryo bwiza, yes, umukobwa nuko nguko yiyumva. Noneho wakwinjira mu buryo bubi, watangira kumuvuga nabi, umu ex wanjye yari ibintu nk'ibi, umu ex wanjye yanyatse amafaranga ya naya, umu ex wanjye yanciye inyuma, ibintu nk'ibyo byose iyo utangiye kubimuzanira mu maso mukiri kuganira, icyo ni cyo kintu gihita kimufungura amaso akishyira mu mwanya wa wa mu ex urimo uramubwira, akiyumvira akavuga ati uyu muntu ndi kumwe nawe kano kanya ejo cyangwa ejo bundi nintandukana nawe, voila ibi bintu byose ari kumbwira, nanjye ni nk'uko azaba arimo aramvuga. Yes, ni ukwirinda rero kuzana ibintu by'aba ex, niba ubona yuko abakobwa bagucaho ako kanya bakigendera bitewe n'uko wazanye ibiganiro nk'ibyo ngibyo mu maso yabo, niyo mpamvu ubona yuko batarambana nawe. Menya yuko niba uri gukundana nawe kano kanya, ibiganiro byanyu reka byibande ku rukundo rwanyu, aho kugira ngo uvuye mu bintu byahise, ibintu bidafite akamaro kano kanya. Fokasinga kuri uwo muntu muha urukundo ijana ku ijana, aho kugira ngo uzane ibintu by'aba ex. Ikindi ahangaha, iyo umukobwa abona yuko uri febele, ya uri febele cyane muri makeya, uri umuntu umutima woroshye cyane uhora umwirukankaho amanywa na nijoro, umukobwa nta energy ashyiramo, umukobwa ubona yuko mu by'ukuri ibintu byose ni wowe musore ubikora. Yes, iki nakubwira yuko ari ikintu ako kanya umukobwa yakirabutswe ntago akugumaho mu by'ukuri. Iyo abona yuko ari wowe ushyiramo energy nyinshi cyane, iyo abona yuko umwirukankaho, ni wowe uhamagara umunsi ku wundi, ni wowe wandika umunsi ku wundi, ni wowe wiganiriza muri text message, urabona yuko atagusubiza nk'uko wowe ubikora, urabona yuko ni wowe uhamagara agafata telefone igihe abishakiye, you know, rimwe na rimwe akayihorera igasunira aho ngaho. So iyo umukobwa abona yuko wowe musore urashaka kugira ngo mu by'ukuri umukobwa yinjire mu buzima bwawe, mu by'ukuri aza kuzanira umunezero, aze mu by'ukuri asa nkaho avana intimba hari iyariyo yose yaciye mu buzima bwawe, so ni ukuvuga yuko umukobwa abigendera kure, kuko ntakeneye kuba yabona yuko yaba mu rukundo nk'urwo ngurwo ku muntu ugaragara nk'aho ari desespere, you know, umuntu ugaragara yuko mu by'ukuri akeneye umuntu umuba iruhande. No, umukobwa rero ahita yiciraho ako kanya bitewe n'icyo kintu ashobora kuba yakubonyeho mu by'ukuri adashobora kwihanganira. So ni ukumenya kwihagarara, ukamenya yuko mu rukundo umukobwa nawe agomba gushyiramo imbaraga kugira ngo mu by'ukuri urukundo rwanyu rukomere. Si wowe gusa umwirukankaho buri munsi buri munsi, n'umukobwa nawe aba ashaka kugira ngo arebe yuko mu by'ukuri urukundo rwanyu rwakura
kandi nawe ari gukura nkuko nawe ushaka kugira ngo ukure umunsi ku wundi. Yes. Ikindi ahanga birashoboka yuko uri umuntu mu byukuri usa nkaho ukoresha mugenzi wawe, wumva yuko yaguhereza gusa akaguha ariko kuri wa kugira ngo uzagire icyo umuhereza birakugora cyane. Yes. Hari abasore benshi bateye uko nguko usanga yuko mu byukuri akundanye n'umukobwa kuko hari ikintu ari kumucaho, sibyo? Ugasanga umukobwa ari aho ngaho nk'isoko y'amazi ugenda ukavoma, ariko wowe nta kintu na kimwe mu by'ukuri utanga. Iyo umukobwa rero abona yuko utamufasha cyangwa se utamwitaho nk'uko abikora, ako kanya rero nawe ahita asezera kuko nta mwanya w'ibyo ngibyo yabibonera, kubera yuko niba muri wowe udafite umutima wo gutanga ahubwo ufite uwo kwakira gusa, umukobwa ntashobora kugumana nawe. Ikindi ahangaha birashoboka yuko ukunda kwivuguruza, uri wa muntu mu by'ukuri amagambo uvuga nta n'umunsi n'umwe uyashyira mu bikorwa. Iki rero nacyo ni ikintu nakubwira yuko iyo umukobwa akikurabutsweho mu by'ukuri ntabwo ashobora kugumana nawe, kuko niba mu by'ukuri icyo umubwiye uyu munsi ntugikore, ntabwo ashobora kwitega yuko umunsi umwe ushobora kumubwira uti ese twabana cyangwa se ese wambera umudamu, kuko niba abona yuko utari gukora inshingano zawe kano kanya ibyo wavuze nturi kubishyira mu bikorwa, aritegereza wenyine ati ese munsi nzagera hariya uyu muntu tuzabana gute. So ni byiza yuko uguma ku ijambo wavuze mu by'ukuri ukarangwa nuko ibyo uvuga byose ubishyira mu bikorwa. Ikindi ahangaha birashoboka yuko witwaza icyuri cyo kugira ngo agukunde. Yes. Benshi murabikora kandi mu by'ukuri ibi ngibi nakubwira yuko niba uyu mukobwa afite gahunda atari muri ya kategori y'abakobwa baza bagakora ibyinyo bakigendera, iyo abona yuko mu by'ukuri muri wowe witwaza icyuri cyo cyangwa se ugakoresha icyo ufite kugira ngo wegukane urukundo rwe, ni kimwe mu bintu nakubwira yuko iyo abikubonyeho mu by'ukuri ntashobora kurambana nawe, kuko abona yuko usa nkaho witwaza kuri umuntu wo mu bakire, yuko anytime icyo wavuga cyose niyo wasaba yuko akambakamba yakambakamba kugira ngo akugereho. So, urukundo mu by'ukuri si uko nguko ugenda, ugomba guca bugufi ukamenya yuko niba ari uguhinga ugomba guhinga kugira ngo umenye neza niba uzatera ibintu byawe bizera neza, ariko utitwaje yuko ndi umwana ukomoka mu bakire, ndi umuntu uri mu Buraya. Abasore benshi barabikoresha ahangaha, ugasanga yuko kuko ari muri Amerika cyangwa muri Canada cyangwa se mu Bufaransa ahantu ariho hose, yuko icyo arabwira umukobwa icyo ari cyo cyose umukobwa agomba kucyakira bitewe n'uburyo abayeho cyangwa se aho aherereye, ariko siko bimera. Ugomba guca bugufi ukamenya uti urukundo ni uruharanirwa, urukundo ni urwubakwa, ntabwo witwaza aho uherereye icyo uri cyo aho ukomoka ibintu nk'ibyo ngibyo. So iryo rero niba ujya ukora ikosa nk'iryo ngiryo ugomba kumenya uti ngomba gukosora hehe, ngomba kwitwararika gute nitwaje uwo ndiwe cyangwa se icyo ndicyo. Ibintu nk'ibyo ngibyo. Yes. Ikintu cya nyuma ahangaha ngiye gusorezaho ni uko iyo ubona yuko abakobwa bagucikaho vuba, ni igihe utari wamenyana n'uyu mukobwa ugahita usaba ibintu, ukamubwira uti turyamane. Iki ni ikintu nakubwira yuko umukobwa iyo abona yuko mu by'ukuri ariyo myitwarire yawe ariko wibereyeho ariko uteye, ako kanya ahita gusezereraho mu by'ukuri. Niyo atabikubwira ubona yuko kominikasiyo yanyu ihise imanuka ku kanya. Yes. Niba uri umusore rero uzi neza yuko ntiwari wamenyana n'uyu mukobwa, ntabwo muziranye, ariko intego yawe icyo ushaka nta kindi ni ukubona yuko waryamana nawe, umukobwa ufite gahunda, umukobwa ufite urukundo, nta n'umunsi n'umwe azitesha agaciro ke. Uzasanga abakobwa nk'aba ngaba kenshi iyo babona yuko ufite iyo myitwarire imeze uko nguko adashobora guta umwanya wabo bakwirukankaho, kuko n'ubundi ntabwo umunsi ntiwari wamumenyera, ntuzi icyo akunda, ntuzi icyo yanga, ariko kuba uhise usaba icyo kintu mu by'ukuri
ariko kanya ahita aguca amazi. Abasore iyo mugiye gukunda akenshi mureba uburyo duteye, mureba uburyo dusaya, icyo nicyo kintu cya mbere gituma mutuzaho. Ariko twebwe abakobwa kugira ngo dufatishe, kugira ngo dukundane nawe, bigusaba yuko ugomba gukora ku marangamutima ye. So nta kuntu rero waza witwaje kuba wahita uvuga uti duhite turyamana kuko naguhaye iki, kuko twakoze iki n'iki, wibagize yuko utari wamutegura wa mutima wo kumva yuko mu by'ukuri yakwakiriye, yagukunze, hari ikintu wakoze kizima mu by'ukuri cyatuma anagera n'iyo hambi. Kuba rero uje uhita usaba ibintu, yes, ni kimwe mu bintu bihita bituma umukobwa agucaho vuba na bwangu. Nibi bintu rero 10 nari mfite mu by'ukuri bituma umukobwa ahita agucikaho. Nkaba mbibahaye kugira ngo mu by'ukuri ugerageze ubihindure niba ubifite. Niba ufite umukobwa wishimiye ukunze muri uyu munsi, uyu ni wo mwanya wo kugira ngo ukore kuri ibi bintu kugira ngo ubashe kumwegukana 100%. Yes. Niba ukunze video y'uyu munsi rero mu by'ukuri ntiwibagirwe kumpa like, ikindi ukore share kuri iyi video kugira ngo ifashe n'abandi bantu. Turasubira rero, Imana ibakomezaho muri hose. Ciao ciao, bye bye.